Always ati: "Jackie, Joyeuse, mwembi ndabanga." Ehe, ushobora kwibaza ngo Wayz yangira iki aba bakobwa babiri? Ibyo byose nibyo tugiye kurebera hamwe, dore ko saga kuri iyi mihanda zabaye saga. Nkomeza gushimira wowe uri kumva biri hanze kabiri, nguhaye ikaze. Ukomeza kudutera inkunga ukanda kuri iryo jambo ryanditseho subscribe, yewe nihaza n'akazogera ugakande. Umukobwa ngo ni Jackie yaragiye arihandagaza atuka umukobwa witwa Allen Wayz. Yaje kuvuga ko Allen Wayz ari umukobwa mugufi, yewe ngo na make-up ngo nimufata, ngo buriya ngo ikintu cyiza ngo afite ngo ni inyinya, kandi ngo nayo ngo yagiye kuyikoresha. Yewe, ese koko nibyo cyangwa baramubeshera? Allen Wayz kuva mu bwana bwe bavuga ko inyinya yaba yarayikuranye. Sinzi impamvu rero hano Jackie yahereye avuga yuko uyu mukobwa ngo yaba yarakoze massage, aribyo bita kubaga mu mubiri cyangwa kuwongeresha, uko wabivuga kose. Allen Wayz buri wese aramukunda, ariko aramutse yarakoze ibi byaba ari amahano. Jackie mwese muramuzi, ni umukobwa ukunda kuvuga amagambo ateye isoni, ntatinya gutukana, igitutsi kibi cyane ari kuri kamera. Yewe, iyo mwageranye beef ubu yatayemo, kuko aragutuka akakwandagaza, ntatinya kuba yagutuka no kuri mama wawe. Jackie iyo ari kuri kamera ntiyatinya kuba yatuka buri muntu wese yaba azi baragiranye beef. We ashyiramo uburemere bukomeye cyane, benshi bamufata nk'umugome, nk'umwanzi w'abantu, bitewe n'imikorere mibi yagiye agaragaza cyane. Jackie uyu munsi ntabwo ariwe turivugaho cyane, kubera yuko ibye murabimenyereye, ni saga, ni ugutukana. Ese iyi saga ya Allen Wayz ndetse n'uwo bita Jackie, ugashyiraho na Joyeuse, aba bantu baba bari gupfa iki? Ese ko buri wese yahariye undi, buri wese akagenda mu nzira ye, none uyu munsi turayibara gute? Turabishyira ku munzani gute? Reka byose tubikumire hamwe turebe uko byatangiye n'ikibitera. Jackie yigeze kwivugira yuko we ngo yabonye uyu mukobwa ngo Allen Wayz ngo atwite, ndetse kubera ko uyu mwana w'umukobwa ngo Allen Wayz agira mu nda zero, ashobora kuba wenda yari yaririra ibiryo byinshi bikaba byatuma agira mu nda hanini. Ariko Jack we avuga ko ngo benshi mu bahanzi batandukanye ngo baterwa amada, ariko ngo bakazikuramo zimwe, ngo ari imvutsi, ngo bigira beza ngo kandi atari beza, ngo bishyiraho ibyo badafite, ngo biha agaciro ngo badafite. Yewe, ubu iyi saga ya hagati Allen Wayz n'uwo bita Jackie yatangiye ute? Niki cyabiteye kugira ngo Jackie atinyuke kuba yavuga kuri uyu mukobwa w'umuhanzi kazi kandi ukundwa cyane n'abatari bake? Bana nanjye, icyo usabwa ni ugutera agatebe ukicara, ubundi ugatega amatwi ukiyumvira iyi saga. Joyeuse se we yongeye kugarukamo ute, ko tuzi ko ibye byarangiye, yamaze gutanga imfunguzo z'amazu, yewe akisubira mu cyaro kubera ko yarabonye ko ibintu byamucanze? Nkaba ndi kubategura n'ikindi kiganiro Joyeuse y'ahantu yaba ari gukora ubu, akaba ngo yarasubiye mu kazi ko mu rugo. Gusa ibi byose byo byatuzinduye. Joyeuse we akimara kumva yuko iyi ntambara yatangijwe na Jackie, kubera ko Joyeuse asigaye yumvikana na Jackie cyane, yahise aterera hejuru avuga ati: Wow, aho niho mumbwirire, nanjye yantwaye umugabo mukeba we, bagukubite ahubwo bagushwanyaguze, icyampa ahubwo nkumva bakumenaguye." Joyeuse akaba asigaye yanga umukobwa witwa Allen Wayz, bitewe n'uko bari bahanganiye umugabo, umwe akamutsindira undi akamuhomba. Ese koko uru rwango rurahari cyangwa ni ukubeshya? Se niba runahari ruzarangira ryari? Ibyo byose nibyo tugiye kumva, kandi buri kanya amagambo, message bahora bandikirana WhatsApp, batukana cyane, bavuga ati: "Mwe muri inkoza z'ibibi, muvuga amagambo mabi, nawe wari umwana mwiza, subira mu kazi ko mu rugo." Wayz we ntiwapfa kumubona ari kuri kamera arimo asubiza abantu niyo bamuvuga nabi. Ni umukobwa uzi kwihangana cyane, dore yuko n'igihe Juno yari yaramutaye baratandukanye, atagaragaje ku itangazamakuru cyane ngo abigaragaze, ngo avuge ati: "Baranyanze" cyangwa "Twarashwanye." Yewe, yabicishaga ku ruhande kugira ngo akomeze abarangaze mutazi ibyo murimo. mwivugira ibyo mushaka. Ariko Juno Kizigenza akimara kumva aya magambo Jackie yatangaje amutukira umugore ko ari mugufi, ateye nabi, ngo yakoresheje massage, Juno yaje kuvuga ngo be mu bantu b'inshuti ze za hafi zigendana n'uyu mukobwa wagendere kure Jackie, kuko si umuntu mwiza, ni umuntu usebanya, avuga amagambo mabi, yewe ngo nta n'icyitegererezo wamufatiraho, ahubwo ngo ashobora kukuroha aho kugira ngo akurohamure. Gusa yaje kongera kuvuga ku mwana w'umukobwa Joyeuse, aho agira ati: "Uriya we ni hit, kandi icyo yashakaga ndizera ko yakibonye, yaramamaye, aho kugira ngo abibyaze umusaruro ari kwishinga abataye umutwe." Gusa nubwo ibi byose babivugaga gutya, amaso aba bakanuriye, wese iyo yaje avuga ati: "Ibi bintu bari gukora mureke bishimishe, kuko nicyo gihe baba bavuze ibyo bavuga. Ese nahurira n'uriya mukobwa wambara ubusa wirirwa wiyanagaza ku karubanda? Nahurira n'uriya mukobwa ukora akazi ko mu rugo iwacu, ko nta n'umuntu w'iwacu wigeze wigeza ako kazi ngo uwo muco awukore? Ese baranziza iki? Ese ibyishimo byanjye nizo nyungu zabo? Ese iyo mbabaye barishima? Ese iyo nishimye barishima?" Ibyo ni byo umukobwa Ariel Wayz akomeje kwibaza, kubera iki ngo abantu bagira ishari, ndetse bitagakwiye kuba ngombwa ko bagira ishari. Buri wese yagakwiye guhiga inzira ye, niba babona barazimye bashatse icyabazamura. Agira ati: "Nanjye nari narataye urugo rwanjye, ndetse ntari naramenye yuko banyinjiriye aribo bananteranyije, kandi ntibyagakwiye kubaho, ariko ubu narugarutsemo, ndetse ndaseka ndishimye." Ari we yahereye avuga ati, azamura intoki azishyira ku mutwe, avuga ati: "Mwese ndabanga, mwembi ndabanga, kuko si muri abana beza." Gusa yabivuze aseka yishimye cyane, abereka ko anezerewe. Mwese murabibona ko ishinya yabaye ishinya, utwinyo tubarushije twabaye utwinyo tubaruseje. Uyu mukobwa ni mwiza wa ni ukuri kw'Imana. Nubwo bakuvuga nabi, Ariel Wayz we, uzakomeze ibikorwa byawe remezo, nubwo bagushinjije kunywa itabi, gukoresha ibiyobyabwenge. Gusa siko tubibona, buri wese bagira ibyo bamuvugaho bibi. Uberwa n'imisatsi yawe, ndetse wambara neza, ntiwiyambika ubusa. Ibyo byose akaba ari ibintu bagiye bamwandikira bamushimira, abashuti be n'abandi bakunzi batandukanye, bavuga ngo bareke bavuge, bafite ibyo bavuga, ariko baribeshya, ntaho bazahurira nawe. Ndetse hari ifoto baje kugereranya na Ariel Wayz yambaye, bafata na Jackie babigereranyije, kuko ubona itandukanirizo ry'umwana warezwe n'utararezwe. Bafata n'iya Joyeuse bayishyira hagati. Babwiza ukuri, ndimo ndabakorera indi cover ikomeye cyane y'ayo mafoto, nzabagezaho iyo nkuru, igice cya kabiri cy'iyi nkuru, kuko si byarangiriye aha, kuko Ariel Wayz ngo yaje kubatumiza, arababwira ati: "Karibu tuganire." Kandi noneho teri munyitege rero, nzabazanira buri kimwe mu gice cya kabiri cy'iyi nkuru. Nkomeza gushimira uwo twabanye muri iyi nkuru, Imana ikumira umugisha. Making sure niba wakoze subscribe, niba wakanze kunzogera, niba utakanze uhakande, kugira ngo buri nkuru yose nzajya nsohora uzajye uyibonera ku gihe. Ikindi cya kabiri, bafitiye TikTok irebwa n'40,000 kandi ikora cyane, imeze neza cyane. Nkabagira n'iyi YouTube channel mubona ya buri munsi, bageza buri kimwe cyose buri munsi, amakuru yihuse cyane arimo saga, ababaje, ashimishije. Mu by'ukuri ufite ibyo ukora kandi wishimira, wifuza ko ibintu byawe bigera kure bikamenywa na bose, buri wese akajya kwisengera mu rugo cyangwa akagusanga mu kazi kawe utamuhamagaye. Naje ngiye kugusigira nimero yanjye muri screen, uzanyandikire kuri WhatsApp. Ikindi cya kabiri, ufite inkuru, ufite ibyakubabaje, wabuze uburyo ubisohoramo, wabuze uburyo ubitangaza, hari uwo ukunda ukabuze uburyo wamuha ubutumwa, ndahari. Wanyandikira kuri WhatsApp yanjye igiye gusiga muri screen, warangiza kunyandikira ubundi tukavugana, nkagufasha inkuru yawe nkayisohora, nkayigeza kuyishaka kugukunda. Rega ntabwo bihira bose, niba baranze kugufasha njye nagufasha, kandi ibintu bikagenza neza mu. Mucyo. Urakoze cyane, nizere ko wabyumvishije neza. Imana ikumere umugisha. Ciao, naho mu nkuru itaha, kandi tubonane nimugoroba mu nkuru yindi iryoshye cyane ndibukuzanire saa 10. Bye.